turi kuganira nyine nk'abantu bakundana bisanzwe iryo joro ariko gatandatu turaganira biza amakuru y'abakobwa n'abahungu ntagishije turavugana tugeze saa saba z'ijoro saa saba zigeze ndamubwira ati nari ndi wabandi ndabona atari mu rugo ndamubwira ati ntabwo nageze aya masaha kuri telefoni wabandi ushobora kuba ndi kubanga reka ndyame tuzavugana ejo ku cyumweru mu gitondo nibwo ninjiye mu gitondo ku cyumweru tugiye kwa muntu tugiye gusenga fata telefone ngiye kubona mbona nawe usabwa kupostinga ngo urugo ruhire urugo ruhire umuntu mwarayimuvugana nise yabumbuye sangabe ngiye naketse ko twavuganaga yabumbuye ntabwo bishoboka nta wundi se wakwanze wa wundi wakubwiye ngo birangire ukicara ukare ndarira ndapfa nicara muri jaride mu kibuga cy'umupira ahantu nari ntashe nambaye kontoni ndarira ntive inyuma ndarira ukagira ngo napfushije nka mama twakunanye tukiri bato turapfusha umva mu mwaka w'imyaka irindwi guhera demi kenze umva twatandukanye tumaze gukuramo turakundana umutipe bagombwa ko agomba kujya hanze mbona nyine umubyeyi uri kwihuta cyane agomba kugenda vuba agiye kujya hanze tugura ikirori turategura dukora gurupe ya whatsapp dushyiramo abantu twari turi muri ya generasiyo ishyushye turabona abasirayi umva ari twe tugezweho muri karitsiye bavuga ati dore ubundi abana bagezweho nawe urumva nyine b'abakobwa bagezweho twese dukora gurupe yo kumusezera bafite ibigo yo kumusezera agiye kujya hanze umunsi wo kujya hanze uragera turamuhamagara ariko yarabizi kuko naramubwiye before yarabizi araza dukora ikirori umva kimeze neza kirimo ibiryo ikirori gisa neza nyine cyateguwe kabisa urumva noneho turangije nyine hari ukuntu urabona nk'umuhungu ufite girlfriend hari ukuntu nyine ugiye gukata keke kugira ngo uhagurutsa sheri wawe nahaguruke akate keke nyine na sheri we nahitemo sheri we nahagurutse sheri we bakate keke arahaguruka ahagurutse aratangira arizengurutsa aseka ntabwo ari kumbona n'ubundi gikarante ufata itoroshe atangira azenguka ameze nk'uri kumushuka nk'aho yamuguze kandi agutwara abantu benshi kuko abantu batageze na 30 aramushakisha ngiye kubona mbona ntagurukije aka gakobwa bazanye hey guys welcome and welcome back to the beauty tv show tubaha ikaze kandi mu biganiro byacu bya buri munsi kuri the beauty tv show mwibuke gukora subscribe, share, comments and likes kugira ngo dukomeze tubazanire ibyiza mukeneye kubona kuko bari kubikora neza kubikora neza kabisa ndabashimira uri gukora subscribe mwa bantu b'imana mwe abantu bo muri Europe bansuza abantu bose muri rusange oya ndanjye nzajya mbavuga mu mazina yego nibyo byiza nuko njya ngera aho nkibagirwa abo ndakunda bakwibutsa njye ndahera ku mugabane wa Amerika ubaho umugabane wa Amerika ni umugabane hello guys nongeye kubaha ikaze ndanabashimiye kuri the beauty rero aba sponsor nibo umuntu agomba guheraho cyane ndasuhuje migi ku mwanya wa mbere nishiyaniwa reka telefone hasi dushimire yego ndasuhuje migi na kino siroyifini bagize ibyago sha by the way bapfushije umuntu hari umukobwa muto uheruka gupfa mu Rwanda w'umugeni bakunda no gupostinga ari nko mu murenge ukuntu yambaye ikanzu y'ubururu ni uwo muri famiye yawo bagize ibyago ni ukuri pole cyane ni inshuti yacu muri Amerika niyo ndi nakubwira gufite umugabo mwiza migi turakusuhuje cyane inshuti yacu dusuhuje undi mumama mwiza witwa nyambo nyambo afite n'amavuta nyambo nzamurambura mu minsi iri imbere nyambo se bavuga ngo nduka muvuge n'abamubuze si benshi babwirwa niko nta foto ye nashyizeho nyambo uba mu buhinde tumwite uba mu buhinde kugira ngo tuyobye ishyire
nyamwe ifite yacu cyane cyane aradukurikira umva upfa gushyiraho link niyo muntu ya mbere urifunda yarangiza akaduhamagara akatubwira amagambo meza akatwaturiraho imigisha akanabikora no mu bikorwa nzabirambura vuba mbaye bishyize ku ruhande undi muntu duhandi mushuti wacu utuye mu Buhinde w'Ubwongereza andi mushuti utuye mu mapawundi nubwo bitaragenda neza bizogenda ibyo byaye ni ibyo bitaragenda neza hari satana ari kudutera satana ari kuturasa imyambaro yo kuzaza satana ari kurwanya umuhamagaro turamwamagaye ariko turamusuje akomeza kugwe neza n'amapuro ndi yacu cyane imana ihumurije hanyuma ndasuza undi mushuti wanjye hari umuntu tukiri mu Bwongereza Mimi ndagusuhuje Mimi ndamusuhuje nundi yaranye cyangwa ngo turakurikirana gatangira gatangira aha undi abandi bantu batwenda tugere hano muri Sukuma banzure kana na Sukuma abanyiza wa diaspora diaspora so basi rwaje umusuhuze nari umbase dukunda bahanze izina ryaye arahari arahari afase dukurikira kuyivuga ijwi rito ta pastor Ndagusuhuje pasiteri yo muri Amerika ukomeze ushumba itorero neza cyane hari Joyeuse Shanya samazuzu mama Jay none nzamushyira muri kadi imwe ya nyambo ntabigenza neza azicara muri salo iyo myambi satara haya guteka kuza gukora ibikorwa Imana igushaka Imana imukingurire izo nzira Imana igukure ibisitazi imbere Joyeuse yageze muri Amerika turanganya ibiro ariko araberewe ngiye kubyohora abonye bimubereye cyane araberewe cyane ariko agabanya ibiro tuzageza aha ngaha ugasagurira imbyijana turasuhuje ababyutsi bose muri Amerika ndasuhuza muri mukazi wanjye ku kinjya mwibagirwa kandi ajya nkurikira buri munsi we ariko man mfite muri mukazi wanjye ukuri umwana ufite mukazi wawe muri Amerika abandi bana bafite sport ndagusuhuje mama Josh ndagusuhuje n'abafite yose urazi ko ngukunda cyane uri inshuti yanjye uradukurikira uradusapotinga mwe ese kuri ibyo gusuhuza kandi ariwe kandi uzi ko rero sport tugira kandi yo queen ni agasazi wowe ubyibutse gihari sino musuhuje kuva beauty yatangiye no nibutse ko ahubwo ko ari ufite n'amavuta yose yo imyambo tumukuye kwinjiye mama Joshua mama Joshua turagusuhuje turagukunda uzagumana iyo taye tuyongere inyuma turengere imbere turagusuhuje imana iguhe umugisha turasuhuje abantu bo muri Sukuma baza hari abantu benshi iyo twakurikiza ku kiganiro uwo muntu ahita amfatira video uri kureba ikiganiro kitaramara iminota itanu ni umupapa arubatse aba hariya hepfo yitwa Alliance ndagusuhuje cyane thank you for watching us hari ba Nadia bajya bandika muri komantari umunsi kuki kiri mutadusuhuza hari umuntu wanze kuki utamusuhuza uwo muntu ndamushaka yitwa Kamanzi Alex Kamanzi Alex nari narabigambiriye ndavuga ngo nzagusuhuza aho nzicarira kuri kamera zashya ajya yandika buri muntu ndagusuhuje Kamanzi mwe abantu bo kuzamo hari ba Kibubu TV show banyandikiye ninjoro uri gusha Kibubu amazi iminsi ngo afite stress zibizanye abagashema yambi no byo gusuzanya birarangiye nabo tutibutse bose n'abandi bashuti bacu badukurikira inaha turabasuhuje ba mama Boneri ba mama Sara abo bose abantu bose tubashyize muri kadiri imwe abahantu mwese turabaramukije ba Diane Mugisha official abantu mwese muzamugisha Diane sija komanta espoire oya as espoir ya kuva kwa tangira cyane espoir bu espoir bu n'umuntu twaha ni igikombe afukura ni kubikirana vuba ariko ni benshi pe ni n'umuntu ngo baze kwa benshi kuburyo utamenya hari nka abantu bavuga abari update bajya bandika bakaguha kana na ka Frank suje Frank na kusuhuje Frank wishuza nk'umuntu okay Frank niwe kameramani wacu ayagusubwiye ngo tumusuze ku ngufu kandi tumukumbuye kandi tuva tumwishyuye sawa Frank
turasuje docteur Béa yarafite amavuta turasuje docteur Béa turasuje abantu bose cyane cyane Patrick Kavuma afite amavuta turamusuje cyane ba bakado abatubirwa bacu bose tubakubiye hamwe turabasuhuje n'abantu bari kunyandikira bo hanze mu Norway abapapa bakuru turasuje ba papa rwose bafite amavuta bari mu butayi bari gusenga ashaka kumeza gusengera cyane ariko Béa bamukurikiranye umve ukuntu bafite amavuta muze musenga muteza n'abandi imbere ni byiza turabashimiye ababyeyi bari ngo njye badukurikira ku gihe no se cyane gatanu kuri gatanu mama we aho yicaye muri sala afashe mu telefone none mama we ari kuno aba mu abana bose nyine twaragiye afite kuno asigaye mu nzu yenyine adafata telefone akajya mu cyumba agahera kuri video ya mbere awe iyo nyine nta yindi turi uploading akareba agasubira mu zose za mbere zose ngiye no niyo hinjiye washitse mu nzu mama ahita afishiraho debut sawa kandi mfite umwana w'umusarisha Umusazi. Mureye ibyo nagezeho. Uri kumva? Mujya dukurikirana cyane. Ngera papa aradukurikirana. Mama bukwe, data bukwe, turabasuhuza. Imana yawe umugisha. Ndasuhuza na papa Ganza. Ko wari upfa kumutera. Nuko ari we njyewe. Turasuhuje mwese. So, rero twabasuhuje n'ukuri kandi tukomeza no kubashimira n'abandi mudukurikirana bucece bucece. So rero hari ukuntu twari twaraka video twigeze kwa prodinga turababwira ngo mutubwire ama break sibyo mwagize mu rukundo ama heart break byose nibimo none cyangwa se ibihe by'akababaro mwagize mu rukundo twatse ugahemukirwa n'umuntu ukunda mu buryo bumwe n'ubundi mubitwandikiremo tuzi tuba tubandike natwe mubandike tubabashirire hano ariko ku kaganiro mugaca amazi sha kuntu kari karyoshye ukuntu nari nkiteguye ariko abantu bakiye bagiye bandika nyine barasubiza bakabonye none twashakaga gusoma izi komanteri nabonye eshatu nabonye reka zitanu ariko hari undi kuyibona njye bikagiraho bigaruke okay ntacyo reka tugenda zifite hano tuzirambure noneho natwe turababwiye izacu twa sibyo nibyo bahe ba nyina tubarambure twahe tubahe ba sekuru nanubwenye hari umuntu witwa noneho twari twababwiye ngo mutubwire nyine ibikomere by'urukundo siko twabitara mwagize mu rukundo urumva noneho umuntu wa mbere arandika nkaho ngo tuzadusoma amazina yambuye mwe njyewe nakundanye n'umukobwa hano muri Kenya nuko turabonana nimugoroba turasezerana ngeze mu rugo ampa message ngo ibyacu birangire ni umukobwa mwandikiye ampa message ngo ibyabo birangire bavuye kubonana ese kubonana nashatse kuvuga ngo tuhe na nyine tuvuge wenda bari birirwa nye baganira arangije ageze mu rugo ntiyabimubwira bari kumwe abimubwirira batandukanye yananiwe ku expressing ibintu byiwe sibyo yananiwe kubivuga neza nubwo ngo yari akundana n'umukobwa nakundanye n'umukobwa yego niko yavuze bari bakundana barajya kubonana bisanzwe baraganira nk'abakundana n'uwo batashye ageze mu rugo umukobwa mu bwanwa byacu birangiye atabimubwiye bari kumwe kandi wenda biriwe bagiye inkoko yanamubwiye n'impamvu ariko akenshi ntabwo yanavuga n'impamvu bagiye kandi wenda biriwe aguye inkoko zirimo umuceri urumva rero urumva ubona wega ngo yarababaje aka ntabwo yabaje cyane yarababaje nyine yarababaje kuri no hari ukuntu bitababajemo cyane oya nawe kuba ukundana n'umuntu mugakundana mugakundana agakwiye gusa ngo ni ukuntu birarangiye imana ntaho biragera ubona nta nk'iyo haba ntaho biragera ariko se si muba mukundana na nyine birababaje si bishimishije ariko ntabwo ari ibintu byataje abantu twige kubaho neza hari undi wanditse ngo hello the beauty ngewe nakundanye n'umukobwa ngo asanga ndi kumwe n'umushuti wanjye arangije ankubita urushyi azi ko ndi kumutereta aba ararunkubise ni ibyacu byanjye umukobwa yisadunda yesu wanjye mbega umukobwa w'umusazi ngo niyo wakundana n'umuntu wamusanze yamusanze ariko ni umukobwa mushuti we bisanzwe bihagaze agira ngo ari kumutereta ngo ahita amukubita urushyi ubu si yaza kumushaka rero kujya mumera amazi ashyushye ari kumukorera jowo wabona imigani wari ni ukuririmbira ari wawe yesu
umukobwa kwarenze ariko ngo warakoze kugira uburakari bwishye ninde wabirangije se n'umukobwa cyane ati birangire eh werako yaje amukubita urushye n'inshi nazo zirimo okay hari wundi yaranditse ngo ngo nanjye nakundanye n'umuhungu kumbe afite undi ku ruhande hanyuma uwo mukobwa tuza kuba inshuti tubivuganaho ngo tuzamutuke birangira tumusomeye ahita atugaruka twese ariko sha kubona uwo muhuza icyo gitekerezo ni bake kuhita nkubwira ngo reka tumusomere nawe ukabyemera ngo njyewe ntabwo nabyemera njyewe wamusomera njye tugakundana sibyo rero nibyo akubwiye ngo ntabwo tumusomeye wambarira ukagenda ntabwo reka ukamusomera twe tukisigarira mu rukundo none sana kandi umuntu wayanditse ndamuzi urumva aba ngaba ntaba ubundi se wowe nta break out wagiye cyangwa heartbreak heartbreak se zobura kandi warazi nk'ibihumbi munani nazo ugise kwa kurya yarakarara ariko ushaka Clarisse nawe noneho Clarisse afitemo n'ubugome ngo yari ateretana ngo umukino none se siko byagenze yarakubeshyeye ariko njye hari story burantajya niyumvisha se nk'umuhungu namugira gute wamukorera iki ari byagenze gute kwanza arabatarabyumvise musubiremo muzana agasonga bwenda yisubiramo muzamugarurira yakaho huze usoma nze nguma nsomeho urikumva ubundi mpamvu twasomye zino message kugira ngo duhonye abantu turaguhonyeje wewe wewe warayibomboye warayivugana na queen oya shawe ya nukuru ndetse ntagari ngewe rwose turi guhonya abantu bose uyu ngiye nkonyeje wa undi mwana yamuvuganye akara turaguhonyeje tamuhonya se ya ubu nyine ni umupapa ntagaze ubusubiramo duhonyeje abameze nkawe batarabikora abazafatira urugero rubi kuri we ubundi ukuntu byagenze uwo mutipe twarakundanaga urumva biriseri se wabonaga biriseri biriseri ye mani birise uragira ngo nsare nzica umuntu mwice nzica umuntu mugani diane yundi nzica umuntu mugani wawe urumva biriseri ye hariho ko hejuru ya seri byari seri cyane kuko byari twamaze igihe kirekire nari kumva tumaze igihe kirekire pe nyine kandi ntabwo twari abana rwose yari umuntu mukuru uciye ubwenge umuntu w'umugabo situvuganye kabiri kangahe amaseverante ntituyafite se sawa reka ubone ngo reka ubone umva severante za buri munsi nicyo twahoraga muri severante halo nuko turakundana nyine bisanzwe ndangije twakundanye dukorana narakoranaga muri kinyonzi noneho turangije ngiye mva mu kazi ndagiye nk'uko nyine mwamukorana n'umuntu ukava mu kazi undi akagasigaramo ndangije ndagenda noneho mpita mva n'akayori ndajya kuba ahandi hantu ariko mva do keeping in touch ku buryo ahubwo ubanza njye nabonaga ku giti cyanjye azimenye nabonaga rwariyongereye kurusha uko twari tumeze turi kumwe urabona urukundo rw'abantu batari kumwe hari ukuntu rujya rugira imbaraga kurusha abari kumwe bahorana cyane tipe turugiyemo turakundanye yakubwiraga se ko ufite gahunda ukabona nyine arafashije nk'abanyamurenge ntarengeye gukabusha ntabwo ushobora kumva ko ntabwo ushobora kumva iminsi myinshi yansabye ko tubana njye nka byanga izina ry'imana nkamubwira wapi twitonde apa ntabwo twitonde kuko hari impamvu nyine yamubwiraga ati uretse mubwake umuntu yabimbwiraga nkabona afite nk'ibintu ari kumisha kuru nkabona ashaka nko kunshaka kubera ibintu ari kwihishira nzokurambura wabonaga hari ibintu afufika bitaratunga agakenera gushaka kugira ngo ihutihuti urumva iyo hutihuti isasa nanjye niyo ntashakaga nkabona nyine akeneye kunjyana muri ako kavuyo bihita bitwikira amafuti ye abanyamakosa mwebwe ariko nawe wari uciye ubwenge none se urumva ukigiye uko wabyanze ariko nawe ntabyanze nyine ariko ntabwo ngewe nabyanze kuko ntamukundaga cyangwa kuko ngewe wenda ntashakaga kubana nawe ayo mafuti wari uyazi ariko wa muntu aza kubera kasha uzi ko niba umuntu mukundana niba wakubwira amafuti ye 720 wumva ko ari amagambo wumvaga bamubeshye wumvaga ari ibinyoma
numvaga ari ibinyoma numvaga ari ibinyoma ku buryo nanjye nabwiraga abantu ati se umuntu uvuga muramuzi ni njye w'umwe mu bandi who are you to know him urumva twarakundanaga pe cyane ariko nanjye sinshaka ko ntwara muri ako kavuyo nka kinyaka ko kavuyo gashira tukagenda neza mu mahoro nuko kabiri kangahe ndanga amafuti yaje kwiyongera urumva kuko urumva none kuko araza atashyiraho speedy ya danje kuko sinari ndi kayori ama speedy yihuse cyane ngwino tubane ngwino tubane ngwino tubane enda kuko ati muntu ndanangira no kugira ubwoba ndavuga se uyu muntu wenda ko tutavuganaga kuri ibintu byo kubana aka kanya kuko ari gutayirukanza bino bintu naho afite ibyo yitwikiriye idafite urumva none ngewe ntazi byari byo hagira ngo nyine kwa kumwe washaka ko mubana kukwera urukundo nyine hashize igihe nyine turi kuvugana hari kwa mwaka gatandatu turi kuganira nyine nk'abantu bakundana bisanzwe iryo joro hari kwa gatandatu turaganira biza amakuru y'abakobwa n'abahungu ntagashije turavugana tugeze saa saba za nijoro nese ufite ibibazo byinshi ubaze ndahari tugeze saba za nijoro turi kuganira umva nta ni byo kubana icyo gihe yazanyemo yari umubyeyi yakoze nuko turaganira tugeze nka saa saba zigeze ndamubwira ati nari ndi wabandi wenda ahantu atari mu rugo ndamubwira ati ntabwo nageze ayo masaha kuri telefoni wabandi ushobora kuba ndi kubanga reka ndyame tuzavugana ejo ku cyumweru mu gitondo kumva ariko mwakwiye tuvugisha ukuri igihe uri umuntu mukundana niba ufite gahunda yo gushaka ntiwakarasamo byibura wamubwira ati se buriya n'ubundi ko wanze ko tubana buriya nshatse undi mukobwa ntabwo wabyumva byibura agashaka nk'ukuntu agusezere cyangwa akanabikubwira se ubundi wamurasa akanabikubwira saa mbiri za mu gitondo nibwo niciye mu gitondo ku cyumweru tugiye kwa muntu tujye gusenga fata telefoni dore hano ngiye nafashe fata telefone ngiye kubona mbona nawe usabwa kupostinga ngo urugo ruhire urugo ruhire umuntu mwarayimuvugana nise yabumbuye sangapi ngiye naketse ko twavuganaga yabumbuye ntabwo bishoboka I don't know ngiye niko njye mbyumva ashaka ko yaramuze nyenda nka mu gitondo none si saa saba cyangwa wenda yari afite gahunda yo kumugombora nyine wenda mu gitondo ni mu gitondo uko byagenda kose yamutwaye mu gitondo ndabyutse mutuma nsanga gusa urugo ruhire noneho n'abantu inboxa kubyanyandikira nyine ahantu abari babizi nyine ni bake ntabwo bari benshi abari babizi kubyanyandikira ngo none se kwi uyu ntabwo ari wa mushiri wawe nyine ntabwira ngo niwe none uyu wa postinze nawe ni wewe urumva ni nk'uko byagenze ubyakira gute muri icyo gitondo witwaye imana narababaye nk'umuntu uwo ari we wese nari ngiye kujya gusenga ntabwo inama ntoga ndaryama urumva wakora iki urumva wakongeraho iki ntabwo wamuvugishije se ngo umubaze naramuhamagaye muri icyo gitondo aranyitaba muri icyo gitondo muri icyo gitondo ubizi neza ko yashatse ahamagara nyine njye naratunguwe cyangwa abantu barimo kubeshya ni ibintu bibaho numvaga ibyo bintu bitanabaho ngo cyangwa abantu barimo kubeshya we reka muhamagare ndahamagaye didi umutipe arayifata biti ni byiza amakuru nimeze neza none se ibyo ndi kubona ku masitati nibyo arambwira ngo ibyo uri kubona niko bimeze sawa papa bido umukobwa yarabumba se wowe wari umuzi nari muzi cyane yari kandi nawe yari abizi ko dukundana n'umuhungu yari abizi yari n'inshuti yanjye nizo zo zigenye umuka inshuti zikigenye inshuti zo mu isi ntakigenda urumva nuko ni nk'uko byagenze uko bararimuzi barabana bamaze kubana baragenda
Ariko anyway, which I have never regret. Sinigeze mbyicuza na n'uyu munsi ndabishimira Imana. Narakunze the wrong person. Yes, ariko ntu bijya bigenda ukababara nyine ku kanya kubera ko umva mwataye igihe. Ako kanya kurababara n'umwe. Kuki bitagenze? Ukatanye ukibyo ngenda n'acyari. Ntabwo ndi mwiza bihagije. No, ako niko zashaka umukobwa mwiza kukureza. Ubita witeye icyizere witugwa mu mazi. Ukavuga ati sawa, dore ububi bwanjye bunkoze. Uzi indi story nyine si wavuze babiri. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Uzi ikintu cyansekeje n'ukuntu yanyandikiye atarambara n'iminsi ibiri atarayimara. I'm sorry, ibiki n'ibiki, ariko njye byongera kuntera isesemi sinzi ibintu uri kumbwira ngo nibyo, ntabwo nshobora no kubyumva, nta nubwo nshobora noneho nyine ni ibintu byose by'ubucucu, none se umuntu yamaze gushaka undi mamuganira iki? Oya nyine ariko akubwira musori ariko se imaze iki? None warangije rero kuko ko umukobwa yari umushuti wanjye hakaba hari groupe tubanamo, none iyo groupe dupanga kujya kubasura. Mbaragiye mukuri kw'Imana cyane kwa ninjye ndi mukeba wawe tidusangiye umugabagabara dumeze umugabo umwe utanashinga niwe tuganira. Urumva rero ntabwo ibyo ngibyo byari gutuma ntagenda, ariko nanjye numvaga mfite amatsiko ujyayo. Njyayo gurupe y'abantu njyayo turabasura, noneho nyine bivuga nyine ukivuga nitwa runaka kuko nyine turimo kwibwiraga ba nyir'inzu. Ngiye ndahaguruka ngiye kwivuga ndavuga ngo wowe ndakuzi indi wabivuze ngange nkumusinzi ninde wavuze ngo ntabwo kuzi umukobwa numva twese twarivugaga, noneho nyine nari nkagutse ngiye kwivuga nyine ahita avuga ngo wowe ntivuga indi wabivuze umuhungu ndavuga ibigo yego nguranzi hehe nyine nuko akundi kabajya muri nguranzi hehe okay nubwo nzi ariko n'abandi ntabwo banzi nitwa nyine turabasura bigenda neza nyine mbona afite urugo nyine rwiza rumeze neza abaragiye gutyo hanyuma uza kongera gukundana. None ubu se wese wicara nyine n'akababaro karakwegeka neza yongera gukundana n'umugabo wanjye none se wundi wakeke mwamuriye ariko ufite amakuru yavuze wundi wakeke ari imbere y'uyu warakomeretse mama mwiza. Yesu urabizi ukuri? Yego ni ukuri. Ni uwo wanjye ejo bundi ntarajya kuri uriya wakeke uyu nguyu mumaze gutandukana mwashakanye na Eric yaciye igihe kimwe n'ikimutandukanye n'uyu yaciye nk'umwaka n'amezi haciye igihe kuko urumva n'umupapa ukuze uwo nyine ntanubwo ejimenti noneho mbere hari undi mwarimu wabanje gukundana mbere nawe biba ngiye uko biriya byake kandi byambaje kuruta ibi by'irijoro ni izina ry'Imana urebye nanjye nk'uko biteye sibyo wakeke buriya niwe ubabaje cyane wakeke impamvu ngewe yo umbabaje cyane cyangwa wambabazaga cyane dabe republic ikindi ni umuntu umuhamuranye
twamara igihe kirekire nuko akunda imyaka itandatu hafi ahakwitura ako ngiye rero niba ko ntagize ibihe nk'ibyo ngibyo ngiye mfite kumunyamabara kugera ku ha undi se wa kwanza undi akugiye ngo birangire ukicaruka ngiye ukuntu byagenze umwe mwari mukundana arakubwira ngo guhera uyu munsi birangire ngiyewe wowe nsubize inyuma game hari igihe twakubwiye utubwire break out birabya ndabikubwira ndaza kubikubwira ko byari iby'ubwana nari nkiri umwana n'ibyari iby'inkundo zo muri primaire za fake ndarira ndapfa nicara muri jaride mu kibuga cy'umupira ahantu nari ntashe nambaye kontoni ndarira n'ibiva inyuma ndarira ukagira ngo napfushije nka mama ariko nyine biriya byo byari byari ntabwo byari ibintu biri seriye kuntu ndaza kumukubwira abanza umbwire ndangire iyo story urabona rero noneho iyo ibyo bintu byakubayeho noneho biseriye gutya ntanubwurira ntanubwubona amarira ngiye rero ufite ukuntu ugira amarira abaha nanjye nzi ko ngira amarira menshi ariko mbyo bintu njya ndira njya ntangara uhora utangara nibyo ibintu bibaho neso byagenze gute uwo uwambere w'ukuntu byagenze uwambere twaranakundanaga disi ari n'umwana mwiza rwose tumaze imyaka myinshi urumva ariko nyine nawe urumva ni kera we nta mbona namurenganya twe tukiri bato ariko se ntitwari two nyine twakundanye tukiri bato turakura urumva mumva tukuranye imyaka irindwi guhera deme kenze umva twatandukanye tumaze gukuramo turakundana hashira umwaka wa mbere nimeze neza uwa kabiri ari safu uwa gatatu uwa kane uwa gatanu uwa gatandatu ego umwami wanjye mutajya gutekereza ibintu byo hejuru noneho tutajya kuba abana cyane twari twarabaye bakuru twari dukuze rero uwo mufu noneho umutipe bagomba ko agomba kujya hanze nuko mbona nyine umubyeyi uri kwihuta cyane agomba kugenda vuba nigira inama nka sheri mwiza umwana ekone ntashobora kuba yakundaga cyane ngewe n'ubundi mu buzima bwanjye busanzwe ngira urukundo rwinshi umuntu nakunze nkamukunda shangira numva natanga ibyanjye byose ariko akabona ko akunzwe niko nteye n'abantu bo mu buzima busanzwe barabizi nabo ba ekise barabizi aragatsinda urumva nuko turakundanye agiye kujya hanze tugura ikirori turategura dushyira dukora gurupe ya watsapu dukora gurupe ya watsapu dushyiramo abantu twari turi muri ya generasiyo ishyushye turabona abasireyi umva ari twe tugezweho muri karitsiye bavuga ati dore ubundi abana bagezweho nawe urumva nyine b'abakobwa bagezweho twese dukora gurupe yo kumusezera bafite ibigo yo kumusezera agiye kujya hanze umunsi wo kujya hanze uragera umunsi yari bugende yari bugende ku wa mbere tubikora ku cyumweru turamuhamagara ariko yarabizi kuko naramubwiye before yarabizi araza dukora ikirori umva kimeze neza kirimo ibiryo ikirori gisa neza nyine cyateguwe kabisa urumva noneho turangije nyine hari ukuntu urabona nk'umuhungu ufite girlfriend hari ukuntu nyine ugiye gukata kika kugira ngo uhagurutsa sheri wawe urumva ibyo byari kuba biri ngombwa ko ugomba kubikora urumva noneho arangije ngiye kubona mbona arinjiye ariko yinjirana na squad na groupe icyayi irimo agakobwa keza ukumva ariko abo bandi bose mwari mwashyize mu magurupe bari bazi ko ari wowe sheri n'uwo mukobwa yazanye yarabizi ariko noneho turashize uwo mukobwa yazanye yarabizi ko abakobwa noneho ikintu cyansekeje ngo ni ukuntu mwari mwashyize ifoto yanyu kuri gurupe n'izindi sheri nk'iyo yemewe mu mategeko kuri porofire y'iyo gurupe yego ni ukuri yari iriho kandi n'uwo mwana w'umukobwa yari ari muri gurupe urumva ariko ubibona ko ari nawe washishikaye uri kubitera ariko ubibona nawe nashyushye nasaze narwaye umutwe
tujya mu kirori. Tugiye mu kirori baravuga ngo nahaguruke akate keke nyine na sheriwe. Nahitemo sheriwe. Nahitemo sheriwe. Nahagurutse sheriwe bakate keke. Wifanze mu kanzu bishyashya. Ibyo nawe ntabwo wabitekereza na nipanze cyane. Nipanze. Uzi ko twisundya. Urukupa. Nari nipanze pe. Nuno atarahaguruka. Ahagurutse atangira arizengurutsa. I'm going to go to the house. Mm.
basekuruza urumva rugo nkura n'umugabo wanjye tugihura nahise mbona ko ari umuntu muri seri ubundi hari ukuntu nsanga wowe mbere nk'uwo w'imyaka ingahe ntumubonaga mu buseriye bwinshi narabubonaga ariko hari umuntu ukabona azi kuvuga azi kugira gute kora n'imicakura n'ibyo yakora biramusa umunsi wa mbere nkora n'umugabo wanjye nabonye ko ari umuntu udafite umucakura bwinshi ariko bene wacu duteye nubwo bazambaga dutuka muri komanteri aya nanjye muri komanteri ngo ntukazibeshyera ngo abanyamurenge niko mumeze hari ukuntu abanyamurenge duteye ndabishimangiye mugani wa dogiteri tugira utwenge twinshi ubwenge bwinshi mu tuntu ugasanga ibintu byawe birimo ubwenge bwinshi n'amafuti menshi ariko uzi kubitwikira uzi no kubiyobora noneho umugabo wanjye akaba ari umuntu udafite karakteri nyinshi z'abanyamurenge n'umunyamurenge ariko ntabwo yakuriye mu banyamurenge cyane tugihura nahise mbona ko ari umuntu uri seri nahise mbona ko ari umuntu uzi icyambere n'ikintu cya mbere namukundiye buriya twamaranye igihe gito cyane paketi kugira ngo tubane gito gito cyane bitewe nyine n'ibyo nagiye marana n'abo bantu impamvu twamaranye igihe gito nka nemera twita tunabana niyo ashyiraho nanjye nari kuzana yanjye akaba ari njye umutwaza kubera ko ni umunyakuri tifuze kuvugisha ukuri niba ari ibi ni ibi ijambo rye ntirihinduka kandi nka amagambo menshi iwe yavugaga igikenewe bite naragukunze ndashaka ko tubana niba ndashaka ko tubana ndashaka ko tubana nta buntu bw'ubucakura bwinshi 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 bwa hato na hato umva nyine nkura n'umuntu utandukanye cyane nabonabonaga turakundana mu gihe cyose twakundanye twakundanye amezi nk'arindwi mu gihe cyose twakundanye nta munsi n'umwe igeza mbeshya nta munsi n'umwe nigeze ntekereza ngo byibura uyu muhungu aramfifitse wapi ni umunyakuri kugeza ubu ni umuntu utazi kuvugisha kubesha ikintu aho kukikubesha yakubwiza ukuri ikiba kikaba turahura turakundana shambere imfura hashize igihe ansaba ko tubana ubyemera wirwanga shana yabyemeye vuba ko nari namukunze nawe icyambere yari mwiza mwiza ku isura nyine fiziko ni mwiza no muri karakteri ni mwiza ni umunyakuri umuntu utagira Eric ubanza atabasha no guhemuka muri ubwo ntabwo yanabishoboka ahubwo yakubwira ati yewe noneho ibyo tubirekera aha ariko ubu ntibyo umuntu birahagije bakundiye nde turekera umuhungu wanjye nawe cyane ntabwo sinzi ko yabona ubwenge bwo kuvuga ngo reka mbeshe uyu nzajyana uyu ibyo bintu ntabwo yabikora nta mwanya yanabibonera ibyo se nyine ni ukuri yavuga ati we bakundi ndende ni igihe ndasigara aho ngende nakunze uyu ni ukuri yakubwira nuko turakundanye ishatse aba ko tubana narabyemeye pe kandi nabyemeye vuba ntambwiye ngo ucyo ntubwe isengeri tukaba tugenda ntiturinde n'ubukwe narambwiye ati kabisa ubukwe bwotinda ugasanga unciye mu myanya y'intoki urumva nyine turabipanga turabana ariko nyuma y'ibyo byose nta kintu na kimwe nk'ukuntu nshimira imana ko ntabanye nabo ibyo nari nakubwiye mbere hari ikintu imana igukorera ifite ikindi kuri kukurinda hari ikintu imana ikurinda kugira ngo iguhereze ikindi cyiza kurenza hari umurindi w'umunyarwanda bivuze neza cyane ngo kuguhomba yaguhombya aho kugira ngo imana iguhombe wowe uzajye hariya wenda uhatesekere ahubwo iraguhombya uhombe bano bantu wita ko babi ariko ukomeze wunguke ibyawe ni nk'uko byagenze ngo wajye turabana mva turabyaye dufite umwana w'umukobwa mwiza witwa ketia ukuntu izo za egisipayadi n'ibintu tuzabuze tuje guta yego ni ukuri ariko disi ariko nyine abantu mwize wajya mwize ku isomo ryo guhemuka shari bibi ni ukuri guhemuka koreji niho mwize ibyo bintu ntabwo ari byo kandi shari abahungu babikora babishaka nkana ejo ndabibonye kuri mugisha diane washyushye niba ari kuvuga ukuntu abahungu nyine basigaye bahemuka urumva abahungu barahemuka
Turi kumwe gatanu kuri gatanu. Bye, ciao ciao.